Yes, mashini kandi yes yamamari yamamari mu isi hose. Yes, ni umukozi w'umuhanga, Imana nziza. Haleluya, nongeye kubasuhuza mbifuriza ibihe byiza, bifuriza ibihe by'umunezero, bifuriza ibihe by'ibyishimo, mbifuriza kugubwa neza atari by'uyu munsi gusa, ahubwo n'ibindi bihe bizaza uhereye none ukageza iteka ryose. Ndumva imikorere y'Imana irenze imitekerereze yanjye. Imikorere y'Imana, Imana irenze uko nabivuga. Icyo mbahamiriza ni kimwe, bakunze mu Ruhuri TV, nuko iyi Mana yacu iravuga kandi iyi Mana yacu iranasohoza. Haleluya, mureke tuyigirire icyizere. Natwe turimo, dukomeze tuyigirire icyizere kuko ibyayo biratangaje. Wicike intege, tegereza gukora kwayo. Tegereza gukora kwayo, iyi Mana iratangaje. Twajya muri byinshi ariko uyu munsi ijambo nateguye ngo tuganire n'ubundi turacyari mu gitabo cya Esiteri, ni mu bice bitanu. Turasoma umurongo wa 9 tugeze ku wa 14. Ifite insanganyamatsiko ivuga ngo si byiza kugira uburakari, ariko kandi mu gihe wanarakaye irinde kwishyira hejuru. Kwishyira hejuru ni bibi, ni akantu Satani aza agacengeza mu muntu kakazambya ibintu byose. Kumva urakaze, ukumva urundi wundi, ukumva abandi ukumva urenze abandi bose. Kandi reka mbabwize ukuri, nta muntu urenze nawe Imana yonyine niyo iri hejuru ya byose. Uburyo Imana yadushyize ku isi, buri wese afite ikintu ashoboye, buri wese Imana ifite ukuntu yagirema buri wese mu buryo bwe n'umumaro we. Ntawe urenze kuruta abandi, oya ntawe. Kugira ngo rero Satani akuzambirize ibintu byose, cyane cyane mu burakari, ahita akuzanira ku kana kakwereka ukuntu ari wowe ukaze. Imana itugirire neza kandi Imana iturengere, reka duce bugufi twinginge Imana idushoboze muri iki kiganiro. Imana ize ituganirize twese, iganirize imitima yacu kandi Imana iturengere, igire ibyo idukuraho, idukuramo bibi, nirangiza iduhindurire, dushyiremo ibyiza bizatugeza mu bwami bw'ijuru. Uwiteka atugirire neza. Mpamvu mvuga ibi njya nibuka ijambo ry'Imana, hari aho Imana yigeze kubwira Abisirayeli biravuga ngo ni ukuri nzabavana mu mahanga aho mwatatanyirijwe, nindangiza ngo mbanyanyagizeho amazi yanjye meza.
ibyo nibirangira ngo mbabare ibyaha byanyu mbakureho n'umwanda wose. Abafite imitima ikomeye nk'ibiye nyihindure mbahe imitima myiza, imitima yoroshye. Imana ikora ibitangaje kandi Imana yacu yitwa Ndiho, uko yari iriho kera na n'isaha niko ikiri, uko yahozeho igakora imirimo n'ibitangaza, ikababarira, igahigira ibyihindura. N'ubu iracyabikora. Niyo mpamvu ninginze buri wese utangiye kumva iki kiganiro turi kumwe ngo duce bugufi dufatanyije twinginge Yera ize natwe dukorere nk'ibyo yakoreye abatubanjirije, iduhindurire. Abafite imitima ikomeye nk'ibuye, iduhindurire. Abafite uburakari, iduhindurire. Iduhugwa neza no guca bugufi. Icyo nyikundira irumva, icyo nyikundira irumva kweri. Mana turagushimye, uri Mana y'amahoro, uri umukozi w'umuhanga, uri ibyiringiro byacu bizima, uri inshuti nziza. Turagushimiye, turagukunda, kubw'imbabazi zawe n'urukundo rwawe, kubwa byinshi udukorera kandi byiza, no kubw'impano y'ubuzima waduhaye udukomereje amamara. Shimwa. Haleluya. Ubundi iyo ndi kukuvugaho, iyo ndi kugutekerezaho, birandenga, bigenda biza ari byinshi. Nkabona gukomera kwawe, nkabona imbaraga zawe, nkabona urukundo rwawe, nkabona imbabazi zawe. Mana we, nushimwe. Gusa muri aka kanya hamwe n'abakunzi bo mu roho, ibitibi turakwinginze kugira ngo twese udutunganye, tunyanyigizeho y'amazi yawe meza, kuko wari uriho kera na n'isaha kukiri. Natwe tubabarire ibyaha, udukureho umwanda wose. Kandi abafite imitima ikomeye nk'ibuye uduhindurire, uduhe imitima mishya, imitima yoroshye. Yo, abafite akantu ko kwishyira hejuru, abafite karande z'uburakari, mu izina rya Yesu unyemerera cyane, uduhindurire, duhe guca bugufi, duhe guca bugufi. Icyubahiro cyawe cyonyine kiba ari cyo gishyirwa hejuru. Icyo ngukundira kukubwira ntabwo ari ukuvuga byinshi, urabyumva cyane, kandi wabyumvise ururuka ukabishyira mu bikorwa. Kubwo ijambo ryawe uvugiye ngo musabe muzahabwa, riranyubaka, riranyuzura, riranezeza. Ikindi kintu kinezeza kuruta ibindi ni uko ijambo ryawe ni ntakuka, ijambo ryawe ni yo ngiro. Haleluya. Ndagushimiye rero kubyumvise kandi kubikoze. Ngaho manukira kubana natwe no kutugirira neza. Mana we, uruhurutse ibi ntituvuge, ahubwo uvuge. Uvuge, ubwire abantu bawe, utubwire by'ijambo ryawe, kugira ngo rigire aho ridukura kandi rigire aho ritugeza. Ngaho komeza uhabwe icyubahiro kuko uragikwiriye mu isi no mu ijoro ndetse no munsi y'isi. Ariko kandi ubugingo bwacu burindwe nawe, kuko nibwo buzakubona. N'ubwato isi yose uburinde, imibiri yacu irinde ubugome bwa Satani. Komeza kubana natwe, duhe kukubaha muri byose, mu izina ryawe ryera tubyambaje twizeye. Urakoze cyane. Tangire dusome rero n'ijambo ry'Imana, umutwe w'amagambo uravuga ngo Hamani ashinga igiti cyo kumanikaho Moridekayi, ngo nuko uwo munsi agenda anezerewe yishima mu mutima. Ariko abonye Moridekayi ku irembo ry'ibwami, abona atamuhagurukiye kandi atamuberekeye, aramurakarira cyane. Ariko Hamani ariyumanganya arataha.
atumira inshuti ze n'umugore we Zereshi, abatekereza uko atunze akagira icyubahiro n'uko afite abana benshi n'uko umwami yamukijije mu bintu byose, kandi ababwira uko umwami yamukijije akamurutisha abatware n'abagaragu be bose. Mani arongera arababwira ati kandi n'umwamikazi Esteri nta wundi yakundiye kujyana n'umwami mu nkera iteguye keretse njyewe, ndetse n'ubu yandaritse ngo n'ejo nzazane n'umwami, ariko ibyo byose ntacyo bimariye. Nkibona wa Muyuda Moridekayi yicara ku irembo ry'umwami. Nuko umugore we Zereshi n'inshuti ze zose bamugira inama bati nibashinge igiti kirekire cya mikono 50, maze ejo uzavugane n'umwami umusabe Moridekayi ukimumanikeho, uhere ko ubone kujyana n'umwami mu nkera unezerewe. Nuko Hamani ashima iyo nama, ahera ko ashinga igiti Imana yacu itugirire neza. Haleluya, yo Imana yacu iturengere kandi Imana yacu nitwiteho. Nababwiye ngo insanganyamatsiko iravuga ngo si byiza kugira uburakari, ariko kandi no mu gihe warakaye irinde kwishyira hejuru. Imana yacu nishimwe, bishatse kuvuga ngo kurakara bibaho. Kurakara bibaho muri kamere ya muntu, abantu bagira uburakari mu gihe Mwuka Wera atari yaza ngo atsindagire atsikamire bwa burakari. Iyo urebye nabi burahaguruka bukaguhagurukana, ukarakara kandi wari wishimye. Imana yacu turengere. Nuko Hamani ngo agisohoka ibwami yari yishimye anezerewe, yumva umutima unezerewe. Nkuko nawe bijye bikubaho, ukumva urishimye, ukumva uranyuzwe, ukumva wahuye n'ibintu byiza, ndetse ukaba wahuye n'ibintu by'umunezero pe, ukumva uranyuzwe. Ariko Satani, kubera ko atwanga, Satani ni mubi, kubera ko Satani nta nubwo aba ashaka yuko twishima ibyishimo byuzuye, niyo mpamvu udafite umwami Yesu amurakaza mu buryo bworoshye. Ariko nkatwe abamenye bagasogongera tukamenya yuko Yesu agira neza. Ijambo riratubwira ngo nitumwikomezeho, niwe buye rizima ryanzwe n'abubatsi ariko ku Mana ryaratoranijwe. Tumwikomezeho kuko ari we wenyine utanga amahoro, kuko ari we wenyine unitarariza ubugome bwa Satani. Amina. Ni we ngabo idukingira, ni we tugirira neza. Ubugome bwa Satani bwahaguruka yarangiza akabubangamira, ntibutugireho ububasha bukomeye. Iyo twishimye, Satani ntaba ashaka ko dukomeza kunezerwa. Aba ashaka ikintu cyose icyo ari cyo cyose cyajyana uburakari, kikabuzana, kikabudushyiramo, tukarakara kugira ngo ibyishimo byacu bibure. Nicyo cyiza rero cyo kubana n'umwami wacu Yesu, nicyo cyiza cyo gukundana nawe, nicyo cyiza cyo kubana nawe iminsi yacu yose, nicyo cyiza cyo kugendana nawe. Yo haleluya. Umuririmbyi niwe waririmbye aravuga ngo iyo ushutswe ngo uyobe inzira, aravuga ngo ujye utumbira Yesu ngo ukomeze inzira ifunganye ntumukureho amaso. Imana yacu nishimwe. Mu gihe Satani rero agushutse akaza kugira ngo uzibiranwe n'uburakari, nyamuneka nawe utari wakira agakiza, ndetse nawe wakwakire, kuko utari wageraho Satani atabasha gutera ibuye. Tumbira Yesu. Iyo umutumbiriye Yesu rero akugumishirizaho bya byishimo byawe, Satani ntakwiharire. Ariko iyo udatumbiriye Yesu, yewe ibintu bikubaho Mana nyiribihe, ibintu bikubaho n'ibitangaza gusa biteye ubwoba. Nuko Hamani rero yisokera ubwami anezerewe, umutima we unezerewe rwose. Ariko kidobye Satani dayimoni ntiyabuze ikintu amuzana gituma azibiranwa n'uburakari. Haleluya. Nuko natangiye mbabwira ngo kugira uburakari bibaho, ariko niba ugize uburakari we tumbira Yesu, genza gake, reka kwishyira hejuru, kuko nta kindi Satani akora ahita akuzanira akantu ko kwishyira hejuru. Iyo usibiranyijwe n'uburakari ahita akuzanira ku kazi. Yo
ahita akuzanira ako kazi, agahita akuzanira ko ari wowe ushoboye byose, agahita akuzanira ukuntu ari wowe ukomeye. Yewe we, waba uri nk'umugabo mu rugo, umugore wawe ari mu rugo nta kazi afite, Satani agahita akwereka ukuntu ari wowe utunze urugo, Satani agahita akwereka yuko ari wowe ukaze, Satani agahita akwereka kuba udahari bapfa kandi se byahe. Ni wowe Imana yashimye kugira igikoresho ngo utunge umuryango, ariko kuba udahari umuryango urakomeza ukabaho ni ukuri, kuko ibyo byose ni Imana ibikora, ni Imana iguha ubushobozi, ni Imana ikora byose ukaba uri umugore, Imana ikaba yaragucishijemo kugira ngo ugire ubushobozi bwo gutunga urugo cyangwa kugira ngo ugire umuntu ufasha. Satani rero wazibaranwa n'uburakari akakugarura bya bindi ukumva ko ukaze, ntabwo ukaze nshuti yanjye. Ni uko wagize umumaro muri icyo gihe. Iyo utaza kugira umumaro, Imana iba yarakoresheje n'abandi. Imana ifite abagore benshi, Imana ifite abagabo benshi bagira umumaro. Reka rero kuzibiranwa n'uburakari ngo wumve ku kazi. Uri umukobwa, uri umuhungu, Imana hari icyo yagukoresheje gikaze, Imana ikugirira neza, Imana iguha kuvukira mu muryango mwiza. Hari uko wifite, hari uko ubayeho, ufite arija de poche ku ishuri. Uzibanyijwe n'uburakari rero ushatse gukandagira abandi bana ngo kuko bagura amandazi cyangwa bagura icyayi. Oya, niba uzibaranyijwe n'uburakari genza gake, tuza umeka inshuro eshatu, ushyitse umwuka mu nda wongere usohore. Iyo ni tekinike yagufasha kugira ngo imitekerereze yawe yongere ikore mu gihe udakijijwe. Ariko rero niba utanakijijwe, tumbira Yesu uvuge ngo Yesu we, hari umuntu watubwiye ngo nituzibaranwa n'uburakari tugutumbire, none rero ndagutumbiriye, ngirira neza, mfasha. Ni ukuri yumva abamutakira, yumva abamuganyira, arakunda, afasha abababaye. Uwo mwami wacu gira neza, humura. Nuko Hamani rero abakubitanya na Moridekayi. Moridekayi murabizi ni Umuyuda. Umuyuda ntabwo apfukamira ibyo abonye byose, apfukamira Uwiteka Imana Nyiringabo. Yanga kumuberekera, yanga kumupfukamira rwose pe. Yewe we, Hamani abazibiranyijwe n'uburakari, azibiranyijwe n'uburakari, cyakoze ariyumanganya, agenda yihuta, agera mu rugo rwe, atumizaho inshuti n'umugore we kugira ngo baganire. Satani amuzanira ka kantu nababwiye katari keza ko kwiyemera, kandi iyo wamaze kwiyemera tayari biba byapfuye. Nagira ngo ngutangarize umumaro waba waragize uwo ari we wose, waba waratunze urugo rwawe, waba waragiriye neza abandi, waba warishyuriye abantu amashuri, waba waragaburiye abantu, waba umva yewe, waba waratabaye umuntu bagiye kumwibuka muvana mu gico cy'abajura, waba umumaro waba waragezeho, ibyo waba umaze kugeraho, ibyo ari byo byose. Nagira ngo ngutangarize inkuru ivuga ngo ntabwo ari wowe, ntabwo ari ubwenge bwawe, ntabwo ari imbaraga zawe, ntabwo ari uko, ntabwo ibyo byose wibwira, ntabwo ari byo, ahubwo ni neza y'Imana, ahubwo ni ubuntu bw'Imana, ahubwo ni Imana yagukoresheje igukoresha ikintu cyiza mu gihe cya nyacyo, ikugeza ahantu ikugira umumaro muri icyo gihe. Wikumva rero ko ari wowe, ukumva ko ari uburanga, ukumva ko ari umuryango wavutse, wikumva abana b'abantu ntacyo turi cyo, ntacyo turi cyo, turi ibikoresho by'Uwiteka. Niba Imana yaragukoresheje neza rero, wikumva ukazi iyo ngiyo yagukoresheje yakoresha n'abandi. Satani rero ako kantu no mu by'Imana yagiye dukoresha, Satani ajya akunda kukuririraho. Nagira ngo nkuburire uhereye none umenya amayeri ya Satani. Imana itugirire neza. Nuko Satani rero amuzana ako kantu ko kwemera no kukishyira hejuru, amaze gutumiriza inshuti n'umugore, avuga ati jyewe Hamani ndi umuntu ukaze, nagira ngo mbabwire ko mfite abana benshi, naratonnye ku mwami, ndi umukire,
arabarondorera arangije aravuga ati ariko rwose n'umwamikazi arankunda ndetse ni njyewe njyenyine yatumiye mu nkera ndetse rwose yongeye anantumizaho ngo n'ejo nzasubireyo bana yumva arakase arangije aravuga ati ariko iriya mbwa ngo ni Moridekayi ingeza yumva biramuzonze yumva biramurakaje azibiranwa n'ubura yewe ati none ubu ngubu koko nkora iki irinde gufata ibyemezo mu gihe cy'uburakari irinde gufata imyanzuro mu gihe cy'uburakari irinde kwishyira hejuru mu gihe cy'uburakari inshuti yanjye wowe ukijijwe nawe udakijijwe mwirinde kuko mutari mwageraho satani atarasa imyambi ahantu hose uri arakurasa mu gihe ufashwe n'akambi ka dayimoni rero irinde tumbira Yesu kandi cyakongorera ugikore nuko abandi naho rero babaze kumva ukuntu akaze avuga ati umuntu nyamara arakaze koko wumvise ukuntu ari we umwami yakujije mu bandi bose akamugira mukuru aka baravuga ati rero turumva bitewe na titire ufite n'uko ubayeho n'uko umwami kaza gukunze ndetse n'umwami mukaba mubanye neza akaba yaraguhaye ubutware akaguha n'ubushobozi yishingira igikono cy'igiti cya mikono 50 pumusaye Moridekayi iyo mbwa yo ku irembo arayiguha uyimanikeho ariko ubundi muba murwana n'iki umuntu niba atakurushije ubushobozi umuntu niba yibereyeho ku irembo umuntu niba atakurushije ubutwa uramushaka wiki ngo yagusuzugure ubundi se ako gasuzuguro ni nyabaki ako gasuzuguro hari igisebe kaguciye kuvuga ngo ntiyakubamiye kuvuga ngo ntiyagukoreye ibingibi biratuma utaryama ngo usinzire kuvuga ngo biratuma usanga umugore wawe n'abana bawe bagiye kuvuga ngo umuntu yagusuzuguye se ni imana yagusuzuguye se ariko ubundi mwaretse imana ikajya ibarana n'abantu bayo mukareka kwishyira hejuru no kuvuga ngo mwihorere kubera ngo mufite ubushobozi kugira ngo se iyo hamana aza kuba munsi ya Moridekayi yari kujya muri ubu demagoji bwose yari kugenda agatuza ariko kuko imana yamushyize hejuru yumva nawe arakaze yumva abantu bose yabagezeho ububasha oya wikumva ko abantu bose bafiteho ububasha imana niyo ifite ububasha ku muntu uwo ari we wese wizibaranwa n'uburakari rero ngo wumve ko hari icyo uri cyo ntacyo nshuti yanjye nshuti yo mu Rubero TV imana niyo ikaze rero iyo yakoze ibikaze muri wowe ukumva ko ari wowe ukaze uyu munsi ugarura ibirenge hasi ugarura ibirenge ku butaka wigendera mu kirere bitewe n'aho imana yaguteretse oya wigendera mu kirere gerageza kwicisha bugufi no gutekereza ibitekerezo byawe biri hasi apana igihe cyose kwishyira hejuru ngo wumve kuri umuntu ukaze bamugiriye iyo nama rero ngo ashinge igiti cya mikono 50 ngo asabe Moridekayi ngo amumanikeho muranyumvira bigenze gake uyu munsi twaje kubagira inama ngo niba unarakaye kurakara bibaho ariko genza gake ubanze ushishoze mu byo ugiye gukora ibyo ari byo byose iyo aza kugenza gake iyo aza kwinginga imana mu mutima agahamagara Yesu nubwo atarakijijwe ariko naho waba udakijijwe amuhamagara yakumva yari kuvuga agatekereza akavuga atari ku wundi kubera iki umwamikazi rwose ari igihe wari gukunda ari igihe ari gutumiza mu nkera ubundi umwamikazi ni muntu ki yari kwisubiramo akareba ibikorwa bye akareba ibintu yakoze akareba n'impamvu akabanza akanaperereza akamenya n'impamvu umwamikazi ari we yashimye ubundi umwamikazi agushima wamukoreye iki ariko ubundi mwabanje mugashishoza ubundi uriya muntu urimo aguhamagara ngo mujyane gusangira mu kabari uriya muntu uri kukubwira kuri ikirenga akubwira ati uri umugabo w'intwari uriya muntu ni iyihe mpamvu wabanje ugashishoza ukamenya impamvu kuramutse ushishije makeya ntiwishyire hejuru bitewe n'amazina bakwise ko wamenya impamvu yishe inyuma y'ibyo bintu
wasanga agufitiye ishyari ashaka kukunywesha ugasinda, yarangiza akagushumuriza abicanyi bakakwica. Wasanga we yarasenye urugo rwe akaba atishimiye uko wubatse, akavuga ati nimuraza kabiri gatatu mu kabari umugore wazivumbura agende nawe amere nkanjye. Wahabanje ugashishoza kuko wahabanje ugashishoza ukamenya igituma abantu bagushora mu kabari. Niko mugore wabanje ugashishoza ukamenya igituma bashaka kugushora mu busambanyi, bakubwira ngo uri mwiza. Urabona koko byibuze se bagutoreye kuba Miss Rwanda cyangwa kuba Miss Wisi? Wabanje ugashishoza. Igituma uriya mugabo akura mu kirizaho agatelefone akubwira ngo rwose ngushiri ngo ndifuze ngo waza tugasangira ngo hahirwe uwaguhisemo. Wabanje ugashishoza. Aragushakira iki? Urabona koko ari wowe mugore mwiza mwe gukomana nyiribi? Urabona ko kuri igitangaza ushubiza amaso inyuma ukareba niyo ndeshyo yawe, ukareba n'ukusa, ukareba naho uturu. Urabona koko ari wowe mugore w'igitangaza uwo mugabo yahisemo ashaka kusohokana mu mahoteli? Banza ushishoze umenye ikibyihishe inyuma. Imana iturengere. Uramutse ukimenye ntabwo watinyuka kuva mu rugo rwawe ngo ugiye kwitaba undi mugabo ngo ajye kukugura amayoga. Uramutse umenye ikihishe inyuma y'uwo mugore nawe yirirwa gutereta mugabo, cyangwa ikihishe inyuma y'abo bagabo birirwa bajya kukunywesha amayoga mu kabari, ntabwo wahagurutse ngo ugende. Mukobwa, musore, shishoze. Umuntu nakubwira ngo ndagutumiye, ubanje umenye inzu, umenye icyo agutumiriye. Hari igihe wasanga atari ibintu byiza ugakuramo akawe karenge, ukaba ukuyemo akawe karenge. Imana iturengere kandi Imana itugirire neza. Ariko se ndabarenganya, nta kindi cyatuma mushishoza, nta cyatuma mugira ubwo bwenge usibye Imana Data. Udafite Yesu se ubwenge yabukura yashishoza ate? Mubanze mushaka umwami Imana, mubanze mushaka ubwami bw'ijuru, mubanze mushake Yesu, mubanze mumwinginge injire muri mwe, nibwo muzabasha kugirana ubwenge bw'ijuru. Imana itugirire neza kandi Imana iturengere. Gusa iri jambo ryaje kutwigisha ngo ntago ari byiza kurakara, ariko kandi nitugira n'uburakari kubwo umwami Satani ahora duhiga, tugenze gake, twere kwishyira hejuru kandi twongere tugire n'ubushishozi, tumenye n'icyo abantu badushakira. Aragushakira iki? Ugire gushishoza. Imana iturengere. Uko tuzatugenda twiga kuri iki gitabo cya Esiteri, tugenda dusoma, Mwuka Wera azajya agenda twungura byinshi. Akomeze mugubwe neza muri Kristo Yesu, kandi akomeze abigishe, akomeze abatsindire kamere mu izina rya Yesu. Batari bakora subscribe, mwibuke muyikore, mukore like kandi share. Turabakunda, naho ubutaha. Amen.